Nuko Miranda ahise ko yikubita, ndetse ahita akasubira mu byicaro aho yari yicaye. Ati: "Miranda," ati: "Wow," ati: "Cyakora uradukosoye rwose." Ati: "Yego rwose, sinagombaga kumuha isomo kugira ngo n'undi munsi atazongera kumenyera. Urabona nyine mpise mwereka impeta, mwereka ko ndi igikomangoma, kandi nyine rwose ahise kabyumva." Ati: "Wow," ati: "Ni byiza rwose Miranda, rwose uratwemeje pe. Yake abakobwa bose bari bameze nkayo bakanyurwa n'abasore bafite." Ati: "Wow," ati: "Ndabikunze rwose." Gusa bakiri muri ibyo ngibyo, wa mugabo yahise kagaruka. Ati: "Munyihanganire rwose bakobwa beza." Ati: "Ese kandi ugarutse hano kuba wakora iki?" Ati: "Nyine mumbabarire, wenda nari nibeshye, ndetse habayeho kumvirana. Gusa icyari kinzanye nyine nta kindi nashakaga, gusa nashakaga kugurira abakobwa beza nkamwe agakofi, ndetse tukabasha kuba twasangira. Nta kindi rwose nari ngambiriye." Miranda ati: Ati: "Ese ubundi witwa gute?" Ati: "Amusore, nyine ntabwo nahise ko nkwibwira cyagiye kuko waje uri gusakuza cyane, kandi sinigeze ngusobanurira kuko nta kanya wigeze."